abatoni b'Imana bagendera ku by'Imana yavuze, ntabwo bagendera ku by'isi ivuga. Reka mbabwize ukuri, isi ivuze ngo duce aha ngaha, Imana yavuze ngo duce hariya, niyo nagenda jyenyine nzagenda. Nahitamo gukomerwa amashyi n'Imana, isi ikantera amabuye, aho gukomerwa amashyi n'isi mu ijuru bifashe ku itama kubera jyewe. Kandi ibyo si ukwirata. Intare yigeze kubwira inyamaswa, irazibwira ngo mumbabarire, ngo niyo amapfa yatera jye sinzarya ibyatsi, ngo kandi ntimugire ngo n'umwirato, ngo niko ndi, ngo ndi intare sindisha. Nanjye ndi umwana w'Imana, aho gukomerwa amashyi n'isi mu ijuru bifashe ku itama, nahitamo ku isi yose inyanga ariko nkajyana na Yesu. Icyo nicyo cyarangaga bariya batoni b'Imana bose. Muzabyitegereze umunsi Shadarake na Meshake na Abedenego na Daniyeli wese nzi aho yari yagiye, ngo barabajyanye Nebukadineza yashinze igishushanyo kirekire. Baravuga ati nibavuza amabumbuka n'amasambuka n'ibindi byuma byose bivuga, mwese mwikubita hasi muramye kiriya gishushanyo. Baravuga batoya, handitswe ngo ntabwo nzaramya ikindi kintu uretse Uwiteka Imana yanjye. Amasambuka n'amabubura n'ibindi byose n'amahembe n'ibiki biravuga. Abantu bose bikubita hasi, Shadarake na Meshake na Abedenego basigara bahagaze, bagendanaga na Daniyeli. Umwami aravuga ati umuntu utanyumvira turamushyira mu itanura ryaka umuriro. Ati Nyagasani, turahitamo gushya. Aravuga ati murahitamo gushya? Bati itanura muricane inshuro 7 muritukuze. Baritukuza bareba kugira ngo bagire ubwoba, bahagaze barimo kongera courage. Barangije ngo barabafata barabazunguza, bati n'ubu barimo kubazunguza ntabwo mwisubiraho. Bati Nyagasani, twakubwiye ngo aho kugira ngo turamye ikigirwamana twakwemera tugapfa, Imana yacu izadukiza, nitanadukiza tuzemera dupfe. Babanaga mu muriro Imana ibasangamo. Daniyeli murabizi abanzi be barabigenzuye, baravuga ati ikintu kizashobora Daniyeli nuko dupfukamira umwami akaba ari uhinduka Imana. Daniyeli aravuga ngo mfukamira umwana w'umuntu aba ari we nsenga? Ngo akomeza gusenga 3 ku munsi nk'uko yabikoraga. Bakamugenza baza kumufata, aravuga ati twagufashe wasenze. Ati kare kose se wagira ngo? Ati nasenze nta nubwo mbihisha. Bamushyira umwami ramwe, Daniyeli waratinyutse urasenga? Ati rwose Nyagasani ubyumve, ntabwo nshobora gusenga umuntu kandi itegeko ry'Imana rimbwira gusenga Imana. Ati ubwo rero intare zirakuriye. Ati muzibwire ngo bon appétit. Bamunaga mu mwobo w'intare, intare Imana iramutabara. Ariko muzarebe iteka ryose iyo wumviye Imana ukagenda nk'uko Imana ivuga, abana b'abantu bashobora kwibwira ngo barakurangije, Imana ikakubwira ngo ya ntabwo bakurangije, ahubwo buri uratangiye. Shadarake na Meshake na Abedenego basohotse mu itanura ryaka umuriro. Nebukadineza azamurijwe aravuga ngo Imana ya Shadarake na Meshake na Abedenego niyo Mana. Daniyeli yasohotse mu rwobo rw'intare, Dariyo aravuga ngo Imana ya Daniyeli niyo Mana. None namwe reka turebe ko Imana yanyu babanazemo ngo intare zabasamiye mu nzira. Kubera iki? Uzemere utukwe kubera Imana, aho kugira ngo isi gukomera amashyi mu ijuru bifashe ku munwa kubera wowe. Daniyeli yumviraga iby'Imana yavuze kuruta ibyo abantu bavuga, ntanatinye n'ubuzima bwe akemera akabutanga. Icya gatatu cyatumye Daniyeli ari umutoni w'Imana, yari umuntu usenga. Daniyeli yari umuntu usenga. Muzitegereze kuva ku itangiriro ry'igitabo cya Daniyeli, uwakubaza ati niki kiruta ibindi uzi kuri Daniyeli? Daniyeli yari umuntu usenga. I Babuloni bagize ikibazo, abakonikoni n'abakarudaya n'abapfumu n'abacunnye n'abandi bose. Umwami aravuga ati narose inzozi zanjye ndazibagirwa, none muze muzindotorera. Baramubwira ati ariko Nyagasani, ibyo nta muntu ujya ubibaza umuntu, ubundi bavuga inzozi barose twe tukazisobanura, none wowe uratubwira ngo nitwibutse inzozi wibagiwe? Ibyo keretse Imana yonyine nishobora kubikora. Mwese babice ntacyo mumaze. Ariko uriya mwami, abami bakiriya gihe bakoraga ibintu bidasanzwe. Uburenganzira bw'ikiremwa muntu ntabwo bwabagaho. Umuntu yarose inzozi arazibagirwa, ngo ubwo mudashoboye kuzimubwira ngo nibabice, barabajyana da. Bageze mu nzira batari kumuzi, hari na bya bihungu bimwe birebire by'Ibiyuda biherutse kuza nabyo, ntibyagaraduye tinze ejo bundi, nabyo nibize bijye gupfana n'abandi. Bakoze kuri Daniyeli aramubwira ati ariko mwagize ikibazo cye, nimuduhe iminota mikeya tubaze Imana yo mu ijuru. Ikintu cyatumaga Daniyeli abukundwa ku Mana, iyi si yagiraga ibibazo, Daniyeli yazanaga ibisubizo. Kubera n'iki Imana yadutumye kuba ibisubizo by'isi. Arasenga ngo agohetseho gatoya,
Imana izana za nzozi za Nebukadineza zimushyiramo, abwira inkone y'abarindaga aramubwira ati genda utubwirire umwami ngo Daniyeli afite igisubizo cya za nzozi zawe. Amugeze imbere ya Nebukadineza aramubwira ati umva rero nkubwiresha, ntawe ujya akina nanjye, niba uje kugira ngo ubu uhugenzaho gatoya kugira ngo muryeho kabiri, we biragukoraho. Aramubwira ati nyagasani, henga nkubwira, Imana dusenga ni Imana isubiza. Ati naraye nsenze, Imana irambwira ngo ntiwarose ukarota ikintu cy'igishusho kirekire gifite umutwe w'izahabu n'igituza cy'ifeza. Ni umwami ati yes, ati icyo kintu urimo kuvuga nicyo. Arangije kukivuga ati hanyuma haza ibuye rinini cyane riragikubita, igikubita amano cyose gihinduka ivu, hanyuma hazamuka umusozi muremure. Ati bahite bakwambika impeta bagutembereza umurwa, bavuge ko Imana ya Daniyeli ariyo Mana. Daniyeli yarasengaga ibisubizo bikaboneka. Iyo umwami yarotaga bikananira, ikintu kintangaza ni ukubona Daniyeli kubera gusenga kwe, umwami yaramutoranije aramubwira ati wowe nkugize umukuru w'abapfumu n'abacunnyi n'abakonikoni n'abakarudayo, kuko Imana yawe iri hejuru y'izabo. Haleluya. Muri kino gihe ahubwo abapfumu nibo bari barimo guhabwa umwanya. Abantu baravuga ati ntubona ahubwo abakozi b'Imana ni barutanga, ni abantu bavuga ati ntubona nka Rutanga yafashe umuco wacu awuhuza namwe muri aho ngaho gusa. Ariko reka mbabwire ikintu cyabyishe ni twebwe b'abarokore. Iyo tuba dukora ibintu isi yagira ibibazo tukazana ibisubizo, bavuga ati mujye gushaka b'abarokore nibo bafite ibisubizo, twebwe twabaye imbura mu mara. Mujye mumbabarira kubivuga nuko hari ibintu bimbabaza. Abarokore turabeshya nk'abandi, abarokore barasambana, abarokore bashyira mu kazi bakakwiba, abarokore ni abanebwe, ntabwo bameze nk'aba batoni b'Imana ba Daniyeli. Reka turaza kubigeraho mu birebe. Imana ikeneye abarokore bavugana n'Imana bakamanura ibisubizo aho isi yagize ibibazo. Aho dukoze hose tugasiga ibintu bigaragaza ko hari Imana dufite. Nimuve mu bintu byo kwikirigita tugaseka, tugendere mu ntambwe za ba Daniyeli basengaga ibisubizo bikaboneka. Umva icya kane cyatumye Daniyeli aba umutoni w'Imana. Yarasengaga Daniyeli. Gaburiyeli yamusanze mu masengesho amaze iminsi 21. Nubona umusaza w'imyaka 90 wiyiriza iminsi 21, uzamenye ngo uyu muntu hari icyo yabonye. Umutoni w'Imana. Abasore nkamwe benshi ubu ngubu bamufite imyaka 30, 40, abandi dufite 60. Nta nubwo turangana na Daniyeli. Umubwira kwiyiriza ngo twapfa, wamubwira kwiyiriza ngo twarwara sirimenage, wamubwira kwiyiriza ngo ibyo ngibyo si ibyacu, wamubwira. Abantu benshi ntabwo bafite iyi dinamisme yo gushaka Imana no gushaka ibisubizo nka ba Daniyeli. Umutoni w'Imana Daniyeli yarasengaga. Icya kane twihute, Daniyeli yari umuntu ukunda ubwoko bwe. Buri ikintu gitangaza cya Daniyeli ngo amaze gusoma ko imyaka y'ubunyage bwabo izaba 70, ngo afata amasengesho yatura ibyaha by'ubwoko bwe, aravuga ngo Mana, ba data baracumuye, natwe twaracumuye, twateshutse amategeko yawe, ariko waratubwiye ngo nidusenga ngo ubwoko bwawe buzasubira iwabo. Afata iminsi 21 atarya atanywa, umusaza w'imyaka 90, kubera gukunda ubwoko bwe. Bibiliya tubwira ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane yatanze umwana wayo w'ikinege. Icyatumye Yesu aza ku isi nuko yakundaga abantu. Muzabona umuntu ukunda abanyarwanda cyangwa abandi b'ubwoko bwe akabakunda kugeza ahantu ashobora kwitanga ku bwabo, uzamenye ko asa na Yesu, uwazaba umutoni w'Imana. Akenshi usanga bagushinga imfubyi ukazirya. Biranangaza cyane. Rero ukabona umuntu bamuhaye umushinga w'imfubyi n'abapfakazi, aragiye yaguzemo ikimodoka, aragiye yubatsemo amazu, abantu wabonye ishaka naka ngo kuva aho bamuhereye uriya mushinga ngo asigaye ari boss. Ari boss, Imana yifashe kwitama. Abanyarwanda bacaga umugani ngo umuntu arya ngo yuriye umusaza uruka imvi. Abarya imfubyi n'abapfakazi sinzi icyo bazaruka, ariko mu ijuru Imana bayifashe kwitama yumiwe. Daniyeli yakundaga ubwoko bwabo ku myaka 90 n'iyindi, afata amasengesho y'iminsi 20 n'iyindi 21 yose ngo atarya atanywa, aririra Imana avuga ngo Mana, waratubwiye ngo nidupfukama tugasenga turi mu gihugu cy'amahanga nawe uzatwumva ucyura ubwoko bwawe. Kandi Imana yaramushubije. Icya mbere Gaburiyeli yaramubwiye ngo Daniyeli ugitangira gusenga warashubijwe. Muri uwo mwaka umwami Kuro yandika itangazo ngo Uwiteka y'Imana ituye i Yerusalemu yanshyize ku mutima kuyubakira inzu. None umuyuda wese ushaka gutaha, nkinguye amarembo mugende, kandi ntimugende imbokoboko,
babahe n'impamba yo kugira ngo muzashobore gukora Imana mugeze mu gihugu. Igisubizo cy'umusaza w'imyaka 90 n'iyindi usenga kuko akunda ubwoko bwe. Abarokore, abapastori, reka ntaza kuvaho mena amabanga, reka tujye ku cya gatanu cyatumaga aho umuntu ukundwa. Hari ikintu kimwe Daniyeli yari afite dukeneye muri kino gihe. Daniyeli imirimo yose yakoraga, sibyo? Imirimo yose yakoraga yayikoraga neza, perfectly. Pawulo yandikiye Abakolosayi arababwira ngo ibyo mukora byose mubikore nk'abakorera shobuja mu ijuru, niwe uzabahemba. Nahoze mbivuga, kimwe mu kintu gituma abarokore tutagira umusaruro, ntabwo dufitiye umutima wa Daniyeli wo gukora icyo dukoze cyose ngo tugikore nk'abakorera Imana. Icyatumye Yosefu adacumura kwa Potifari, yagenderaga imbere y'Imana. Icyatumye Daniyeli akora i Babuloni, erega Daniyeli yagize imyanya myinshi. Yari umujyanama w'umwami, yari umukuru w'abapfumu n'abakonikoni. Daniyeli yabaye n'umukuru w'imisoro. Aha rero niho nkunda cyane, Babylon Revenue Authority, komiseri generali wa Babylon Revenue Authority. Mwumva ukuntu bamuvuga. Igice cya 6 aha tuzahigira isomo rikomeye cyane. Njya nigisha abapastori, mumbabarire kubivuga abapastori bagenzi banjye bazumva ubutumwa ntimuzandakarire. Njya nigisha abapastori nkababwira nanjye ndi Yesu, abapastori najya mbahemba nabi. Niba hari ubwoko bukora nabi, natwe tubamo. Ntitugira amasaha y'akazi, ibyo waduhaye gukora ntitubikora neza. Abapastori benshi iyo bigishije wibaza aho bize, wibaza Bibiliya basoma iyo ariyo. Iyo barimo gukora akazi, mporana abakristo bo mu yandi matorero baza kundeba ariko kuki mutajya kwa pastori wanyu ngo ntaboneka? Aba yagiye heza ngo ntitubizi. Noneho mujye munzanira n'ibyacu, nzajya nirirwa mbaragiye mu miruho yanyu, hanyuma we asarura umusaruro w'ibyacu. Ariko ibyo biba ari uburyo bwo kubatungira agatoki. Umupastori utaboneka, abakristo bahamagara ntabitabe, ubwo mu ijuru bazamwita ngo iki? Nanjye ndi Yesu najya mbagabanyiriza. Daniyeli akazi bamuhaga gukora kose yagakoraga perfectly. Tekereza ahantu abanzi be bamukorera audit, bakamushakira imitego, bakavuga ngo Daniyeli ngo mu bijyanye n'akazi ntacyo uzabona wamurega. Umva uko bavuga mu gice cya 6 umurongo wa 2, bavuga ngo bukeye Dari ashaka kugabanya igihugu mu intara 120, ngo azigabire abatware b'intebe bakwira igihugu cyose, kandi abahana abatware bakuru 3. Umwe muri bo yari Daniyeli, kugira ngo abo batware b'intebe bajye babashyikiriza iby'umwami, ngo umwami adapfirwa ubusa. Ariko Daniyeli aratona cyane kuruta abandi batware bakomeye n'abandi b'intebe, kuko umwuka mwiza cyane yari muri we, ndetse umwami yibwiraga kumwegurira igihugu cyose. Abatware bakomeye n'ab'intebe bashaka impamvu yose yatsindisha Daniyeli mu by'ubutware bwe, ariko bamuburaho impamvu cyangwa igicumuro, kuko yari umwiringirwa, ntabonekweho n'amafuti cyangwa igicumuro. Mumbwire umuntu abanzi be bashobora gushakaho impamvu mu bijyanye n'akazi, bakamugenzura, bakamutega imitego, bakamutega utuntu, bakabura impamvu. Perfect, diligent, umuntu wita ku kazi akagakora ku buryo niyo wamushaka w'ikirego uretse kumubeshyera ntacyo uri bubone. Umva icyavuyemo. Baratubwira ngo umurongo wa 6, bukeye abo bagabo baravugana bati nta mpamvu tuzabona kuri Daniyeli keretse nituyibona mu magambo y'amategeko y'Imana ye. So uyu mutipe ibanga rye riri mu magambo y'iriya Mana ye. Hari ibyo adakora kuko biri mu magambo y'Imana, reka tumushake w'ikirego. Kandi baragishatse barakibona, baravuga ati reka tugende tubeshye umwami ashyireho ko tuzamara ukwezi nta yindi Mana dusenga, tuzafata Daniyeli asenga tumumanike. Siho bamufatiye,
ariko urumva aho bagiye kumufatira niho Imana yamurindiraga.